nk'uko twari turi gukomeza kuri ibi byigwa mureke nanone twongere tuhe Imana icyubahiro tugomeze noneho turebe iki kigwa cya kabiri kitwereka ukuntu impamvu bariya bo mu ijana rya mbere n'ubu babaga bigisha kandi bigisha n'abavuga ko ngo hari mu irangira ry'imbabazi bajyana abantu ku ntekerezo zo ku gihe cyabo kiri mu gihe cyabo cya nyuma kandi bose haraki mu itangiro ryabo. Mureke rero tubanze twongere dusenge mbere ko dukomeza. Data twongera kugushima ubw'aka kanya wongera kuduha, turagushima kubw'umucyo urushaho kutwongerera kurushaho kugira ngo dusobanukirwe n'ijambo ryawe, uburyo mwami waratanze imiburo kugira ngo abantu bose mu gihe cyabo bashobore gushyira intekerezo zabo ku gihe cya nyuma giheruka. Turagusaba kugira ngo data ubone kudufasha kugira ngo dusobanukirwe neza natwe muri iki gihe turimo, kugira ngo dushobore kwitegura bikwiriye kugiye kugaruka. Wino tube hafi kandi twinye kutwigisha dusobanurire ni mu buryo bwo gukira mu biganza bene data batandatana impande z'isi, aho bari mu bihande bya kure rwose Mana nabo munye ko bahafu bigishe umuziki w'amacu tugusaba tukwiginga. Amen. Ubwo rero nk'uko twari turi kubibona nuko twabonye yuko barizi muri kiriya gihe cya mbere intumwa iyo zabaga zitanga iriya miburo zabaga ziri kugira ngo abantu bahamye intekerezo zabo ku gihe cya nyuma, atari uko yenda navuga bari byo bitekererejeho, ahubwo n'iki niwo mucyo Imana yabaga yabahaye. Ndetse namwibuka neza twabonye yuko kuri ubutumwa bw'amarayika batatu kuba kuri kiriya gihe bari bahagurukijwe kugira ngo babwirize ubutumwa bwa nyuma buheruka, ko nabo Imana ntabwo yabagumye kugira ngo bahe umucyo wose, ndetse ngo akaboko kayo kahishaga imwe mu mibare yatumaga bibeshya, ariko kubera ko ngo hari umugambi wo kugira ngo bategurwe kandi bagire icyo umwanya wo kwitegura nk'abantu kuko bagiye kugasanga na Kristo. Ibyo byari umugambi wo kugira ngo nyine abantu bagira umwanya wo kwitegura. Murabona ko no mu bihe by'icyagihe cya mbere nabwo ari urebye ni cyo kiri none Imana yabaga gushaka kugira ngo abantu n'ubundi bahore buri gihe byose biteguye. Ari hamwe muri amagambo twabonye muri Luka ko bagomba guhora bakenyeye amatabaza yabo yaka. Twibuke ku byabaye kuri abakobwa bugana n'abakobwa 10:25 yuko nabo bagomba kuba basabwa ko bafite amatara yabo, ayo matara ntabwo agombaga kuzima. Nizo mpamvu none icyo kigwa ariko kinini tubona mu gihe cyo kigaragara mu buturo bwera yuko umuriro waho nawo agomba kugira ati ntabwo agombaga kuzima. Bagira ngo wenda turi kumva neza impamvu ubwo butumwa Imana yabaga yabutanze kandi ikabwira ngo iherezo rya byose riri bugufi. Ariko noneho ikaba none hari ibindi bimenyetso yatanze bizatuma bagira ati bashaka gusobanukirwa n'icyo gihe. Bagira ngo aho twahita tubona neza uburyo ubuhanuzi bwagendaga busohora. Mwibuke yuko ubwo igihe Imana yahaga ubuhanuzi Daniyeli, aho yamubwiye ngo Daniyeli bumva igitabo gifatanyije ikimenyetso, ati koko ibyo ntabwo ari byo mu gihe cyawe. We yarari kwibaza ati ibi bizaba ryari? Ubwo turi muri Daniyeli igice cya 8 ku murongo wa 13, none mu gisubizo yahawe yabwiye ngo 2300 soir matin, uko bucya bukira hazashira iminsi 2300.
ibyo twabonye ko ubwo buhanuzi bwagomba kugira kuzageza ryari mu mwaka w'1844 ariko kuko Daniel ngo ashatse kugira ngo asobanukirwe neza n'ibindi Imana iramubwira amarayika aramubwira ati Daniel byo ntabwo ari mu gihe cyawe ibyo tubona muri Daniel igice cya 8 umurongo wa 17 aravuga ati Daniel byo ntabwo ari mu gihe cyawe ntabwo ari mu gihe cyawe wo mu gitabo gifatanyije ikimenyetso ibyo bizamugiye kike mu gihe cy'imperuka mu gice cya 12 ku murongo wa 4 ndetse no ku murongo wa 9 ntabwo ayo magambo nkayo gavuga ati nibyo mu gihe cya nyuma ntabwo ari ibyawe Daniel nukuvuga uwo mucyo yagombaga gusobanukirwa ukaba ari gutuma ndetse n'abandi bari kuzana urugendo bagatuma na buriya butumwa batangaga ko kuvuga ngo iherezo rya byose riri bugufi nabwo uwo mucyo ntawe wari bafite iyo ndagira ngo mbibutse yuko uwo mucyo wabonetse y'ubu dutangiye mu gihe cy'imperuka cya nyuma kuko twabibonye ubutumwa bwa marayika batatu butangira mu 1798 marayika wa mbere aza muri kiriya gihe cyari ibyo buriya butumwa Imana yari rwohereza itorero ryo kugira ngo rikanguke rishobore guhabwa umucyo w'ubutumwa buheruka kugira ngo bazashobore kujya bazatanga umuburo uheruka kugira ngo wenda turusheho kubyumva neza uwo mucyo ntabwo bari bawufite ndagira ngo mbibutse yuko ubu twebwe turi kwiga tukiga ibyahishuwe ariko ziriya ntumwa zose Petero Yohana we yaje kuzahabwa umucyo nyuma ariko nawe yabwirwaga bizaba ntabwo yarabifite kubo yabitavuga ati ngibi koko biri kugaragara kuko nawe yerekwaga ibyo bigiye bizaba ariko ntabwo yasobanukiwe n'ibyo bigomba kuzaba ariko nukuvuga ngo mu myaka iri gushyira 100 iryo torero rya mbere rirangiza igihe cyaryo iryo torero ry'intumwa Yohana wari usigaye wanyuma niwe wari guhabwa mubwirwa ati dore ko ibintu bigiye kuzakurikirana Yohana ariko abandi bose nukuvuga ngo intumwa nazo urungu zabazuba mu gihe kiri bugufi nta mucyo bari bafite kuri ibyo bintu twebwe turivuga kubera ko dusobanukirwa n'impanda 7 tugasobanukirwa muri izo mpanda 7 tukamenya ko harimo ishyano ubavangwa ishyano rya mbere ishyano rya kabiri ishyano rya gatatu mu mpanda 7 harimo ishyano rya mbere ishyano rya kabiri ishyano rya gatatu tukaba twaramaze gusobanukirwa neza ko mu ishyano rya kabiri ryo ryabaye ryari kuri cya gihe empire ubwami bw'Abaotomani buhanguka ari byahuraga n'iki na kwa guha ingufu ubutumwa bwa marayika wa kabiri twabonye nukuvuga ngo noneho hari irindi shyano rya gatatu nanone rigomba kuzaza nukuvuga ngo muri iki gihe muri ubutumwa bwa marayika batatu dufite ishyano rya gatatu twagomba kuritegereza nukuvuga ngo kuva mu mwaka w'1844 twagombye nyuma y'icyo gihe twagombye kuzategereza igiki iryo shyano rya gatatu rizaba ryari kandi twabonye ko ngo ubwo ibyo byerekeye na izo trompete kwa 7 noneho 3 za nyuma muri izo trompete 7 akaba noneho izo trompete za nyuma 3 ikaba zo zirebana n'izo maremare zirana malero izo maremare byo twango ishyano ayo ngibyo bikaba birebana n'uburyo Isilamu izinjira yagomaga guhagurutswa no kugira ngo ize muri gahunda Imana yateguye kugira ngo nanone muri wiragire nukuvuga ngo none twamaze gusukubona yuko uguhanguka kwa mpire y'Abaotoma harimo akaboko ka Isilamu none kandi ryari ishyano rya kabiri ishyano rya gatatu naryo niryo none twagomba gutegereza nyuma y'umwaka w'1844 kandi naryo rikaza riribana n'iki na Isilamu tuzabigarukaho n'igihe tusiragera icyo kintu ibyo ngibyo nibyo bavuga noneho ndashaka kubibutsa yuko none intumwa uko natwe mu byasho tuhabwa amatorero 7 izo ntumwa ntabwo zari zarahawe umucyo y'ukundi itorero rizagera nyuma iryo torero rya mbere uko ryari ryifashe bahawe Yohana bwahabwa ubusobanuro babwira ko iryo torero ryifashe n'ibyo bya Efeso
none iri torero ryakurikiyeho rya Simuruna, hagakurikiraho itorero rya Perugamu, hagakurikiraho itorero rya Tuatira, hakaza itorero rya Sarudi, hakaza Philadelphia na Laodikiya. Ibyo ari byo bihe birindwi itorero ry'Imana riri kunyuramo kurinda Kristo agaruka. Nk'uwo mucyo ntawo bari bafite. Ubwo turi kugira ngo gerageze kubibutsa kugira ngo mbaganishe mbereke yuko mu gihe cyose Imana yatanze umucyo, ariko n'uwo mucyo yabahaye hari igice cyabaga kitari gusobanuka. Urebye fata urundi rugendo rwashobora gusobanuka neza. Sinzi niba mureba, murabona rasoro yenda mufate, sinzi niba hari amakaramu kera yabagaho akarasoro, ku buryo akarasoro gatoya yenda niba ari kwenda twaheraho, ku buryo kwenda ushaka kugakurura gutya ukagakurura. Icyo nshaka kugira mbereke ni ukuvuga ko rasoro murabona ukuntu iba igiye yizinze. Niba uyifashe gutya izinze, ni ukuvuga ngo ushobora kuyikurura ikagenda ikaba nini cyane. Niba noneho iyo itari ukuvuga ngo uramaze kwizinga yenda ifite dimension ingana gutya, ariko noneho urayikurura igenda iba ndende ku buryo noneho igera ahantu ho ikarusha kuba ndende. Noneho icyo dushaka kugira ngo mbereke hano ni ukuvuga ngo reba ya rasoro uko imeze. Noneho ufata ako kahamwe ugenda ugakurura, uko ugenda ugakurura uri kugenda ubona neza. Niba tuvuge hari akantu kari kanditseho aho ushobora kukabona, ariko hahandi kizinze ntabwo ibihari ubibona. Ndagira ngo ibintu tubifatanye na nk'icyitegererezo, noneho turebe impamvu mu gihe cya nyuma hari ibintu bimwe ko kugira ngo bidasobanutse, ariko kugenda ukurura, kugenda wigira inyuma, igihe tuvuga tugukurura igihe uko tugenda twigira inyuma, ni ukuvuga ngo yarasoro noneho igeze ubwo noneho yose ibaye nk'iki, ibaye nk'akantu k'akarongo kose byose birasobanutse. Ariko ibyo bizasobanukirwa na bande? Ba bandi bari mu gihe cya nyuma niyo bazashobora gusobanukirwa byose, bazashobora kuba babona noneho uko iyo nama y'agakiza yatanzwe kuva mu itangiro kujya cya Edeni kurinda tugera ku mpera, aho bazaba bari kubona neza umucyo wose, bavuga bati mbese bya bintu byose dore uko byose byari bimeze. Aha ndagira ngo nyine mbibutse, hari icyumba twabahaye kirimo rwose bugitangira, aho naberekaga yuko ukuntu ubutumwa bugenda umucyo w'ubutumwa ugenda wiyongera uko tugenda dushyira ihera ry'isi. Ikintu rero natwereka ko n'ubundi uburyo tugomba gufata ubutumwa ni nk'uko nanone izuba ngo riva mu gitondo hatangiye kuboneka gacyo umuntu bari guhunyeza, ariko n'urugendo uko yigira imbere, uko amanywa agenda aza buhoro niko no tugera tukabona umucyo, tukagira umucyo w'agatangaza no ku buryo byose bigaragara neza. Ni nako rero izo ntumwa mu gihe cyazo nazo hari ibyo zitari zisobanukiwe. Ibyo ntabwo ari ukuvuga ko batabaga bakora umurimo w'Imana. Aha kinagira ngo gitsindagire cyane, kubera ko ibi nasanze Satani yarakunze kujya bikoresha, ugasanga abantu bamwe nka bene data tuba dusangiye umurimo wo kuzana abantu ku birenge bya Kristo, ugasanga yenda kubwenda ko ikintu yenda atarasobanukiwe runaka, akaba atashobora kuba igihe runaka umucyo yenda ari undi w'umuzana avuga ati hari ahantu twibeshye cyangwa se wowe wibeshya, akumva ko ariko abifashe nkaho yenda bavuze bati ntabwo ukora umurimo w'Imana. Aho ntabwo ari byo. Umuntu aba ari kugenda mu mucyo yasobanukiwe, ariko ntabwo bibujijwe n'uko nanone Imana ishobora kongera undi mucyo kugira ngo arusheho kumurikirwa neza. Aho urugero dufite rworoshye, dufite urugero rwa Apolo tubona mu byakozwe no mu gice cya 18, yabaga ari kwigisha ibintu ariko adasobanukiwe n'ikindi by'umwuka wera, byo muzabyisomera neza. Ariko noneho byabaye nk'uko aca bugufi baramusobanurira, aravuga ati ibintu ubwo ntabwo narabimenye. Natwe rero muri ubutumwa turimo buri gihe cya nyuma tugomba kurushaho kumva ko hari ibyo dushobora kuba tudasobanukiwe, ndetse uko tukumva twagombye kugira ishyaka ryo kugira ngo turusheho gusobanukirwa, bityo turusheho gufasha abantu kugenda
bagera kure bya Kristo, bagenda mu mucyo Kristo agenda duha. Ibyo icyo kintu nze gutsindagira ngenda mbaganisha mberekaho kuri iki gihe cya nyuma turimo, la dernière génération, abanyuma bazigomba kurangiza umurimo n'umucyo bazaba batwaye barimo uryahisho 18, ko bigomba gusobanuka neza kuri bose, kugira ngo noneho bashobore kugira bashobore kuyobora abantu mu nzira koko mu buryo nyabwo. Reka no gutinda kuri ibyo rero, muri kasimbukire gatoya turebe iki kintu ko batubwiraho muri ibyo bihe by'umucyo wose watangwaga, bose ntabwo ariko babaga bawusobanukiwe, kandi byose byabaga ari ku mugambi w'Imana, ntabwo byabaga ari uko, ntabwo byabaga ari ibintu bitunguranye, byabaga ari umugambi w'Imana, ahubwo bo hari ibyo nyine Imana baga yaberetse bitewe n'ibyo bagomba gusobanukirwa, gishaka ko basobanukirwa. Iri rangira rero ry'imbabazi n'ubutumwa bwa marayika wa gatatu, iherezo rya byose turi kubona ko ngo riri bugufi, kandi no kuvuga ngo riri bugufi byatanzwe kuva igihe kinini babivuga, ariko noneho reka twihutire gatoya turebe ibyo tubwirwa ahangaha. Batwereka yuko ubwo twamaze kwimenya ngo ibimenyetso by'ukugaruka kwa Kristo, ubwo twamenye mu byaduka by'imperuka, ibi bimenyetso tuba tugomba kubibona tukabisobanukirwa, bigashobora kutwereka yuko tugeze mu gihe cya nyuma. Reka arakantu tuza kongera gutsinda gatoya, reka nkazigagira gatoya, reka tugende turebe tuvuge ngo ni ka kindi agomba kugarukaho, ni igice gishobora kuba gishobora kubona n'ubu ngubu kitwemeza mu butumwa bwa marayika wa gatatu ko yenda ahubwo ibyo turi kuvuga natwe yenda twaba tudafite umucyo mukeya, ku buryo noneho haba hari ikindi bihe nabyo bizaba. Icyo kintu kigomba gusobanuka bene data, igihe kitari cyasobanuka mu ntekerezo zacu, twaba dufite ingorane zo kugira ngo dushobore kubwira abantu, kuko bamwe benshi ngubu bari kurimbuka kubera ko ibyo babwirwa nabo babikerensa nk'abakumva ko wenda ati n'ubundi kera kose byari byaravuzwe. Reka dusimbukire ku magambo abahamagarirwaga bose umurimo wo gutangaza umucyo w'agakiza, bose babonaga ko Kristo azasanga bakiri. Abavugurura yaranze umurimo w'inama y'agakiza, agaragaramo ingingo zose zisa ku buryo butangaje. Ni ukuvuga ngo abantu bose mu gihe cyabo bagiye bahamagarwa. Ku gihe cya Nowa ayubaka inkuge, ari gutanga umuburo uheruka wa nyuma. Ni ukuvuga ngo ibyo byatangaga muri kiriya gihe cye n'umuburo turi gutanga muri iki gihe hari ibintu byinshi bihuriyeho. Ni ukuvuga ngo kuva muri cya cy'itangiriro, uko Imana yagiye iyobora ubwoko bwayo, yagendaga ihagurutsa abantu ikabaha inshingano z'umucyo runaka bagomba kugeza ku itorero. Nibuka amagambo twize kuyasoma aho bavuga ngo mu gihe cyose cy'amateka yaranze itorero, Imana igenda itanga umucyo ukwiranye n'icyo gihe. Ariko noneho ngo abo igenda ihamagara bose muri kiriya gihe, hari muri uwo murimo wo kubahamagarira, hari ibintu baba bari gukora cyangwa se hari ibyo baba baheretswe bifitanye isano n'ubundi n'ibindi tuzabona mu gihe cya nyuma. Mu ntambara ikomeye ku giciro cya 19 baratubwira ko ngo uko ibihe bigenda bisimburana muri buri murimo w'ubugorozi, umurimo w'Imana ku isi ugaragaramo ingingo zisa bitangaje. Kugira ngo aha twibukiranye umucyo w'ubugorozi twabyizeho, ukuntu umucyo w'ubugorozi wagenda ugera ku bantu, nibyo ngiye turi kubona aha ngaha. Amahame y'uburyo Imana ikorana n'abantu ahora ari amwe. Uko yakoranye n'abasogokuruza abatubanjirije mu gihe cyose mu murimo bageraga bakora, niko n'ubundi mu gihe cy'ida none amahame yayo yabaramo. Amavugurura y'ingenzi yo muri iki gihe
afite aho asa rwose n'ayo mu gihe cyashize, kandi ibyabaye ku itorero mu bihe bya kera bifite ibyigisho by'agaciro kenshi muri iki gihe cyacu. Aha ngaha ni kutsinagira neza yuko ibyo twabwiwe kera, ibyo twigishijwe kera, mwibuke yuko tubwirwa yuko ngo ibi byose byanditseho kugira ngo bitubere akabarore, bitubere icyigisho twebwe tugezeho dusoreho n'iminsi y'imperuka. Tukongera tukarekwa yuko ngo ibyanditswe byose byuzurira mu byahishuwe. Umucyo w'icyo gihe wose uba gutangwa, uba ugamije iki? Kugenda ugana kuri abo ngabo bari mu gihe cya nyuma, bari kubiwe mu gihe cya nyuma cyo kurangiza umurimo bagomba gutanga ububuro, noneho hanyuma wo kuvuga ngo iherezo rya byose bakorera bugufi, ariko noneho baba babibura koko bafite wa mucyo wose wuzuye, bongera ngo kuri ya buryo baberetse bwa rasoro, kuko yose noneho ya rasoro yose noneho yo yarambuwe, yose nta gisigaye, byose biri kugaragara. Mu ntambara ikomeye kuri paji ya 351 kuri yose ya mbere, noneho somye noneho kusubiye kabiri kuri cyo baratubwira ko ngo nta kuri kwigishwa mu buryo busobanutse neza muri Bibiliya kuruta ukuvuga ko ku bwa mwuka wayo muziranenge Imana mu buryo budasanzwe iyobora abagaragu bayo bari ku isi mu bihe by'amakangura akomeye yo guteza imbere umurimo w'agakiza. Abantu ni ibikoresho biri mu maboko y'Imana, bakoreshwa nayo kugira ngo basohoze imigambi yayo y'ubuntu n'imbabazi. Aha ngaha twahita twumva neza yuko intumwa muri kuri abo zabaga zitanga umuhuro zivuga ngo iherezo rya byose riri bugufi, buriya twabonye muri Petero abivuga, babaga bari gusohoza iki? Babaga bari gusohoza imigambi y'Imana. Ya migambi y'Imana yari iyihe? Yo kugira ngo abo bose bemeye Kristo bamaze kumwakira nabo bagumye bagire bate? Bahagumye bagira ibyiringiro byo kuzabona umucuruzi wabo mu gihe vuba rwose bidatinze. Ni ukuvuga ngo muri icyo cyo gutegereza igihe cyose iyo myenda yabo igomba guhora gitunganijwe, bakenyeye amatabaza yabo yaka, yewe ni ukuvuga ngo nk'abakobwa 10 baravuga araza ryari, buri munsi bibaza ngo araza ryari. Ni ukuvuga ngo intekerezo zabo zihora zigira umugambi w'Imana, nuko bagomba guhora bari muri kwa kwezwa, kwa gutunganywa, hahandi Kristo abandi kumwe no gukiranuka. Ya ntambwe ya kabiri ibanziriza igihe cy'urubanza. Ni ukuvuga ngo abo ngabo kuko iyo myiteguro irangiye, n'upfuye yari muri iyo myiteguro atayivuyemo, uwo ngo abagiye mu bubiko bw'Imana. Buri wese afite uruhare rwe agomba gukora. Buri wese yahawe urugero runaka rw'umucyo uhuje n'ubukene bw'igihe cye, kandi uwo mucyo urahagije kugira ngo uwo mucyo umushoboze gukora umurimo Imana yamushinze. Tubitekerezo neza. Mbese muri kiriya gihe cy'intumwa umuntu yari afite kugira ngo umucyo bari kubona wo kubabwira byerekeranye n'uruguma rwica inyamaswa, cyangwa se ibyaje 13 byaje 17 uriya mugore w'amaraya ari byose biriya kubibabwira bitari byo mu gihe cyabo. Mbese murabona bidahura na kwa kundi nanone ku gihe cya Adamu kumubwira ngo Yesu umucunguzi azavuka igihe n'iki, iriya myaka ya kera cyane. Urumva hari icyo ndabyara kuba bibamariye. Nizo mpamvu hanga batwereka ko ngo abo bantu bose mu gihe cyabo Imana babahaye umucyo ukwiriye ugomba kubafasha kurangiza inshingano bahamagariwe.
nyamara nubwo Imana yahaye abagaragu bayo agaciro kangana gatyo, nta muntu wigeze agera ku gusobanukirwa kuzuye ibya gahunda ikomeye y'agakiza, cyangwa ngo ashobore gusobanukirwa byuzuye n'umugambi w'Imana mu murimo ugomba gukorwa muri icyo gihe uwo muntu arimo. Nubwo muri icyo gihe yabaga arimo yabaga afite umucyo uhanye n'igihe cye, ariko none ntabwo yabaga afite umucyo wose wo kugira ngo asobanukirwe n'ikuntu ibihe byajyanye bizaba bimeze. Ari byo nari kubereka yuko abantu muri cya cy'intumwa kubaha umucyo werekeranye n'iby'inyamaswa n'igishushanyo cyayo ntabwo byari byo mu gihe cyabo, ntacyo byari kuba bibamariye. Mbese tukaba tugarutse kuri ya bine none Daniyeli yabwirwaga ngo Daniyeli ntabwo ari byo mu gihe cyawe, ibyo ngibyo ni byo mu gihe cyabo, wowe ibyawe ni ibi ngibi. Imana abantu ntibasobanukirwa mu buryo bushyitse iby'Imana ishaka kugeraho ikoresheje umurimo ibaha ngo bakore, ndetse n'ubwo bwabo bari kuwukora, ariko burya akenshi nta n'ubwo bari gusobanukirwa neza n'ikintu Imana ishaka kubagezaho. Nabwo baba babikora gutyo bakavuga ati ngo turi kubikora ariko ntabwo turi ariko ubucyo batari gusobanukirwa neza. Ntabwo basobanukirwa ingingo zose z'ubutumwa bavuga mu izina ryayo. Baba bari kuvuga n'ubwo butumwa, ariko izo ngingo noneho ngo bigize bate ntabwo bari kuzisobanukirwa zose. Nicyo gimeje kugira ngo bereka bene data twe kujya tugira ipfunwe ry'uko hari ibyo tudasobanukiwe. Niba hari na mwene data gusobanukiwe, ahubwo tumere nka Polo, tumwegere twumve neza koko uwo mucyo, kuko n'ubundi Imana itanga umucyo ntabwo ibuneza ku muntu umwe runaka akabagezaho ku bandi. Ntabwo bose babwira icyarimwe, ahubwo nuko tuba buri gihe cyose twiteguye kwakira umucyo wose duhabwa. Ntabwo basobanukirwa ingingo zose z'ubutumwa bavuga mu izina ryayo, nubwo bwose Imana ibaha umucyo w'igihe cyabo barimo, ariko noneho biragaragara yuko ngo ku mpera zayo z'uwo mucyo wanahawe ntabwo bari kubisobanukirwa izo ngingo ntabwo basobanukirwa neza. Aricyo cyatumwaga n'igihe cyabo ariho tugiye kubona neza yuko ndetse na Pawulo nawe ubwe iyo yabaga ari kubwira ubwo butumwa yabaga yibwira ngo twebwe ngo abazaba bagize bate, abazaba bakiriho nawe yabwiraga ku Batesalonike. Reka tusimbuke gatoya aha ku rwa mbere rw'Abatesalonike igice cya 4 umurongo wa 17 aravuga ngo iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza ku kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye. Aha ngaha Pawulo kuvuga ngo iki, ariko nawe ari kwishyiramo, ari kuvuga ko muri icyo gihe azaba ariho, reka nongere mbisubiremo mbisome neza. Iki nicyo tubabwira tukibwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu yuko twebwe abazaba bakiriho basigaye kugeza kuza k'umwami tutazabanziriza na hato abasinziriye, kuko umwami ubwe azaza amanutse ava mu ijuru aranguruye ijwi rirenga hamwe n'ijwi rya marayika ukomeye w'impanda y'Imana, nuko abapfiriye muri Kristo niyo bazabanza kuzuka. Abapfiriye ki? Muri Kristo, ba bandi bahoraga bakenyeye amatabaza yabo yagira ate yaka, abo ngabo bazagira bate bazabanza kuzuka. Ku murongo wa 17 uratubwira ngo maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyanwe nabo tuzamurwe mu bicu gusanganira umwami mu kirere, nuko rero tuzabana n'umwami iteka ryose. Pawulo ari kugira ate, ari kumva ko icyo gihe azaba ariho. Reka yakoreka abanyuzure kuri amagambo yaro twabonye yuko umucyo ntabwo abantu ntibasobanukirwaga mu buryo bushyitse iby'Imana ishaka kugeraho ikoresheje umurimo ibaha ngo bakore. Ntabwo basobanukirwaga ingingo zose z'ubutumwa bavuga mu izina ryayo. None se Pawulo we hari aho batubwiye ko we ibi bitamureba,
nawe muri Pawulo nawe ibyo yabaga bivuga kuriya, nizo mpamvu nawe bavuga ati nkuko yavuze ati tubwirijwe n'ijambo ry'umwami wacu, aravuga ati maze natwe abazaba bakiriho basigaye duhere ko tujyanwe nabo, babandi abo nakwita abantu bashaka gusa gucanginganya intekerezo z'abantu. Abangaba washaka ahita avuga ngo Pawulo ibi yavugaga ko n'ubuswa, biragaragara ko ntabyo yarazi, ariko Imana yarizi umucyo, impamvu yagutanze, izi impamvu iri gutanga ubutumwa nk'ubu kugira ngo iki abo ngabo nabo Pawulo ari kubwira nabo bahore bagira bate amatabaza yabo yaka, bakenyeye biteguye gusanganira iki umwami wabo. Ariko noneho mwebwe ko Pawulo noneho yarababwiye ku rwa kabiri rw'Abatesalonika, niwe yarababwiye ko ngo uko kuza kuba umunyabugume kuzabanzana ku gice cya kabiri no mu gatatu n'utwo twasomye, hazabanza uwo munyabugume azabanza agaragare kugira ngo ni ikimenyetso. Ariko ibyo byose yabiheraga no kuri bwa buhanuzi bwa Daniyeli, azi bwa Daniyeli igice cya karindwi, azi ko igice cya karindwi naho igice cya munani batugura iby'agahembe gatoya. Ariko muri ubu yabivuga gutyo, we nta mucyo afite w'iki, nta mucyo afite ku gice 13, ariko igice 13 nabyo biza noneho birushaho kongera kuduha umucyo kuri izo ngingo zo gukora ebyiri zo kuntu umunyabugoma agomba kuzaza. Tugiye mu byaduka by'imperuka, niho nanone tubona yuko umushakazi w'Imana nawe hari ibyo yagiye avuga, ukasanga ari nk'abantu bako nanone bashobora kuba bacanganyikirwa, bakaba bavuga bati ibi bintu ari kuvuga uyu nguyu se we ibi ari kubivana, biragaragara ko yari yaracanganyikiwe ibyo yavugaga, ntabwo yabaga azi ibyo ari kuvuga. Ariko ntabwo ariko biri, ahubwo Imana yabaga ifite gahunda yo kugira ngo muri kiriya gihe cy'ubutumwa bwa marayika wa gatatu n'abantu nabo bagira bate wa mucyo n'ubundi wari warabamurikiye mu butumwa bwa marayika wa mbere, marayika wa kabiri, uwo mucyo ntabwo wagombaga kuzima, wagombaga guhora waka. Kongera binongera garuka kuri yari naberetse yuko cyubuke kubura umuriro wacanywe mu buturo, uwo muriro ugomba guhora waka. Nizo mpamvu nanone hariya bagomba guhabwa uwo mucyo, kumva ko uwo mucyo utagomba kuzima. Nibyo noneho byabaye muri iriya mwaka w'1856, aho umushakazi w'Imana kuri ingingo ya 96 mu byaduka evenement de dernier jour, kuri ingingo ya 96 baratubwira ko ngo l'assemblée présente à la conférence mon fit montrer iri teraniro rikuru rya conférence ya Imana yamweretse noneho marayika ngo aramubwira ati ranje mudi certains sont réservés pour la nourriture des vers, d'autres subiront les 7 derniers plaies, d'autres seront vivants et demeureront sur la terre pour être enlevés au retour de Jésus. Nihangane gatoya. Aga tubwiye ngo iki? Bamwe ngo certains seront réservés pour la nourriture des vers. Bamwe bari ahangaha bazaba ibyo kurya by'imihopfu, buriya busimba urukoko bazajya mu butaka bakaba ibyo kurya by'utwo dusimba two mu butaka, iriya twita imihopfu. D'autres subiront les 7 dernières plaies. Abandi muri bamwe bo bazahura n'iki? Bazahura n'ibyago 7. Tubona mu byajuru batwereka biriya bizaba nyuma imbaza bazamaze kurangiza itegeko. Ngo abandi noneho abandi ngo seront vivants et demeureront sur la terre pour être enlevés au retour de Jésus. Abandi bo bazaba bari bazima, noneho bazamurwa kwa gusanga na Kristo. Noneho biri guhura n'iki? Nari amagambo none Pawulo ari kutubwira ko ngo bo abazaba bakiriho bazazamurwa. Ahangaha nawe umushakazi w'Imana
ariko baravuga ko ahubwo ni marayika bimweretse, ntabwo avuga ngo wenda ngo iki ati yenda nkurikije ibyo nasomye muri cya gitabo cya Pawulo yandikira Abatesalonike, ati dore uko mbibonye, ati nanjye ati koko nanjye ndabona ariko bizagenda, ahubwo aha ngaravuga ko marayika niwe wabimwibwiriye. Ku ngingo reka yenda nagivuze ko wenda umuntu yakomeza ku ngingo y'ijana, ariko wenda reka bereke n'izindi ngingo ikurikiyeho. Ku ngingo 97 haravuga ngo parce que son temps est court, nous devrions travailler avec diligence et avec une énergie redoublée. Nos enfants n'entreront peut-être jamais à l'université. Aravuga ngo none ku kigero none ngo ari gitoya ari kigufi cyane, ati tugomba gukora tutikoresheje rwose, tukagiramo imbaraga cyane, ngo ndetse sinzi niba ahubwo bishoboka yuko n'abana bacu ubwo bazajya muri za university. Ibyo byarega mu 1872. Ariko ndagira ngo nongere nusho gutsindagira yuko Imana ku cyaba gitanga ihanga kubura turakora muri marayika we ngo abantu n'ubundi umuriro ugomba kugira ute, umuriro ugomba kunyukaka, abantu bagomba kugira gute, guhamana amatabaza yabo yaka kandi bakinye wari biteguye. Kuri ingingo noneho ya 98 avuga ngo il n'est vraiment pas sage de mettre maintenant des enfants au monde. Aravuga ati noneho ngo ni mu 1876 ngo nyuma y'imyaka 4 nyuma y'icyo gihe, bigahabara ati rwose murabona ko nta nubwo rwose byari bikwiye ko twagombye ko ari igihe cyo nuko n'abantu bagombye kuba bakibyara abana, kuko igihe ni kigufi cyane, aho bagoro ni muri turi mu gihe cy'amakuba cyo mu gihe cya nyuma. Ntabwo twagombye rwose ko bagombye, ntabwo byabikwiye ko abantu bagombye kubyara abana. Kuri ingingo 99 harongera avuga ngo à son temps dans l'histoire du monde, tandis que les scènes ultimes touchent à leur fin et que nous approchons plus que jamais du temps de trouble, moins il y aura des mariages, mieux ce sera, tant pour les hommes que pour les femmes. Arongera hano kuri ingingo 99 ngo muri ibihe by'amateka muri ibihe bya nyuma by'amateka y'isi, ubwo tubona ibimenyetso biri kugenda bigaragara, ibimenyetso bitwara ko turi mu gihe cya nyuma, tukarwo tugiye cy'amakuba kiri twegereje cyane. Ntabwo byinakwira ngo ko bagomye kuba muri iki gihe, byaba ari byiza kuko abantu batagomye kurongora byaba ari byiza ko bari kubahura no kubakora. Ubyo byabaye yabyandikaga mu mwaka w'1885. Murumva ko ibi byose byaga abari kubivuga gutyo, we ari kubona ko ari mu gihe cye cya nyuma. Ariko ngo ngere ngaruka kuri amagambo yuko ngo abo bantu n'ubona Imana bagari gukoresha ntabwo nubwo babahaye umucyo we mu gihe cyabo kirimo, ariko noneho ngo ntabwo ahanini bibereka yabahaye umucyo wuzuye kugira ngo baje gusobanukirwa n'iki Imana ishaka gukora muri icyo gihe. Ariko icyo ishaka gukora Imana yashaka gukora hanga n'iki, nuko niba mwibuka ibyabaye kuri iriya ibyabaye muri conference y'imini ya polisi muri 1888, ubwo Imana noneho yabaga yazanaga ubutumwa bwa Wagner na Jones byo gutsindishirizwa ku bw'ubuntu. Yari kubereka iki kintu none se nuko yari kubagarura none ku umurimo Kristo dukorera. Uwo murimo Kristo dukorera ni yindi tubona muri iki twabonye urebana n'iki n'ihema cyangwa se ubuturo bwera. Iyo byo bintu byari byarabije byarabataki umurimo wa Kristo, batumva ubwo nicyo Kristo agomba kubakorera, batumva uwo murimo wo kutweza no kudutunganya. Abo bantu urumva ntabwo babaga bari bishobora kuba biteguye. Niyo mpamvu bahaye kira cyo kuvuga ngo Kristo gukiranuka kwacu, Kristo n'amategeko, kugira ngo noneho bo ibyo bari bibwiraga ngo bashobora kubyo bakora gutunganya na kwabo niko gushaka kubakiza, ahubwo bagarura he babereka ko ushobora kubakiza ari Kristo wenyine. Murumva ko ibintu byari byarabihishe, ndetse n'ibyo ngibyo niyo byatumaga baraho no mu mikorere yabo haragaragaraga yuko hakirimo n'ikintu cy'ivangura, ngo ndetse ngo abirabura bo nk'abagaragu babitaga abagaragu babo, abo birabura babacakara ntabwo bagomba kwegera bagenzi babo ngo bicarane, bagombaga
kujya inyuma abo ni abacakara. Murumva ko iyo tugarutse kuri ryo kuvuga ngo niba turi gushaka gusobanukirwa n'ubutumwa Imana iri gutanga, tuba tugomba kureba amateka kandi no tukareba no ku buryo bw'itorero. Turebye ku buryo bw'itorero ni ukuvuga ngo abo bantu ntabwo Kristo, abo bantu ntabwo biteguye kwakira Kristo. Ntabwo urabona ko mu mikorere yabo no kumva ngo inama y'agakiza ntabwo bari kumva n'icyo Kristo agomba kubakorera. Ni ukuvuga ngo muri kiriya gihe muri mwaka w'1848 niba igihe umujakazi w'Imana ari kuvuga muri igihe cyabo, ntabwo Kristo yari afite kuba yagaruka igihe, kuko yasaga nta torero yari kubona yajyana, ntabwo bari biteguye, ntabwo kigaragara ko bari barayiteguye, barahindutse. Nizo mpamvu cyatumaga ndetse iki kintu reka yena mboneraho mbwire bamwe bagenzi banjye twagiye dukorana umurimo tuziranye, turabiziranyeho cyane, bakona nagiye nkuza kubibabwira, bakunda kugaruka ku gihamya nanone bavuga ngo abanyafurika bahere ku magambo tubona mu murimo w'umukristo, hari abavuga ngo abanyafurika bo batahiwe. Ntabwo biriya bintu hari icyo, ahubwo igihamya cyacu kitangwa aho ngaho. Ndibuka aha ngaha tubwirwa yuko twabwirwaga ibyerekeranye n'abantu bari mu gihe abo ngabo nyine b'abacakara bari baragizwe imbata baragizwe imbata zabo bakoreshaga, bakumva ko noneho baravuze ngo bako abantu bagomba gushyirwa ku ruhande. Aya magambo abenshi bakunze kuyahagararaho, ariko noneho ndagira ngo mbibutse yuko ni amagambo ari mu gitabo iyo ngingo. Reka nyibasangize, ariko ntabwo ari reka nyibasangize kugira ngo yenda mboneraho n'akantu yenda nabwo bamwe bazagenda bacukumbure. Reka mbabwire icyo yanga Imana yawe kubabwira, mbonereho kubibereka. Amagambo ari mu gitabo aho Imana y'umujakazi w'Imana yabaga ari guhamagarira itorero, avuga ngo umurimo tugomba gukora. Biri muri ni section ya mbere, l'appel d'Ellen White à l'église. Note baratubwira ko cet appel fondamental a été lu par Ellen White à 30 dirigeants de l'église le 21 mars 1881 en relation avec la session de la conférence générale à Battery Clerk, Michigan. Des copies ont rapidement été fournies aux hommes clés et en particulier aux principaux ministres du Sud. Plus tard, cet important message a été publié dans un dépliant de 16 pages. C'est l'article d'ouverture de l'œuvre du Sud. Aha ngaha bari guhamagarirwa kuvuga ngo ibingi n'amagambo umuhamagaro umujakazi w'Imana yatangaga abwira abantu bari muri iyo konferanse, aravuga ko ngo bari abantu 30 b'abayobozi. Noneho nyuma yaho byabaye ku itariki 21 z'ukwa gatatu mu 1891. Niho yari kubabwira muri iyo konferanse, nibwo yababwiraga yuko ngo bagomba gufungura umurimo mu majyepfo. Ayo majyepfo yavugwa aha ngaha ntabwo ari Afurika, ahubwo amajyepfo yavugwaga ni ari kubwira kuko muri amajyepfo ya Amerika zategwa Senado hose bo bari bagifitemo ikintu cy'ubucakara cyane, ariko noneho ngo abirabura bo barakizwa ku ruhande, ndetse bavuga ko batagombye kwegera iki babo rwose barakizwa ku ruhande, baragizwe abacakara. None aha ngaha umujakazi w'Imana ho yongeyeho arababwira ngo notre devoir envers les personnes de couleur, inshingano dufite ku bantu b'abirabura. Il y a eu beaucoup de perplexité quant à la façon dont nos travailleurs du Sud doivent traiter la ligne de couleur.
Certains se sont demandé jusqu'à quel point il fallait céder aux préjugés qui prévalent contre les personnes de couleur. Le Seigneur nous a donné la lumière sur toutes ces questions. Il y a des principes énoncés dans sa parole qui devraient nous guider dans le traitement de ces questions embarrassantes. Le Seigneur Jésus est venu dans notre monde pour sauver les hommes et les femmes de toutes les nationalités. Il est mort autant pour les personnes de couleur que pour la race blanche. Jésus est venu pour répandre la lumière sur le monde entier. Au début de son ministère, il déclare sa mission. L'Esprit du Seigneur est sur moi parce qu'il m'a oint pour annoncer la bonne nouvelle aux pauvres. Il m'a envoyé pour guérir ceux qui ont le cœur brisé, pour annoncer aux captifs la délivrance et aux aveugles le recouvrement de la vue, pour renvoyer libres ceux qui sont meurtris, pour annoncer l'année de grâce du Seigneur. Kuri paje yaho umurimo do kuba muri awo mu majyepfo kuri ngingo yaho ya kuri paje ya cyenda kuri sube yaho ya mbere. Ntabwo rero nasoma byose aha rero kugira gusa reka simukire nda kwisubi ya 11 ibindi nabyo abazakenera azanshaka bwazangwe cyangwa se nawe twaza ushobora kunyereza mu butumwa nkabo bworoshye nkabiboherereza kuri ingingo ya 11 reka rero masomera uno mbereka ko ibingibi byari biri kuba mu itorero ahantu byari biri kubera hari mu itorero ry'ibe byari biri kubera mu itorero aravuga ko ngo il y a un an à Saint-Louis, alors que j'étais agenouillé en prière, ces mots m'ont été présentés comme s'il y avait été écrit avec une plume de feu. Vous êtes tous frères. L'Esprit de Dieu s'est reposé sur moi d'une manière merveilleuse et des questions m'ont été ouvertes en ce qui concerne l'église de Saint-Louis et d'autres endroits. L'Esprit et les paroles de certains à l'égard des membres de l'église étaient une offense à Dieu. Ils fermaient la porte de leur cœur à Jésus. Parmi les membres de Saint-Louis qui croient à la vérité, il y a des personnes de couleur qui sont vraies et fidèles, précieuses aux yeux du Dieu du ciel, et elles devraient avoir autant de respect que n'importe quel enfant de Dieu. Ceux qui leur ont parlé durement où les hommes ont méprisé l'achat du sang du Christ et ils ont besoin de la grâce transformatrice du Christ dans leur propre cœur. Enfin, qu'ils puissent avoir la tendresse pleine de pitié envers ceux qui aiment Dieu avec toute la faveur dont ils sont eux-mêmes capables. La couleur de la peau ne détermine pas le caractère dans le cœur, dans les cours célestes. Yo amagambo y'ijambo nabwo nyatino nyasoma mu Kinyarwanda abo ngabo n'ubundi bagiye basobanura ayo y'Igifaransa ari mu murimo wa Kristo. Ndagira ngo bazafata undi mwanya nabo bongera basobanura aya ngaya basobanure neza. Ikigaragara hanga batubwiye ko byari kubera hehe mu itorero rya Saint-Louis aho ngaho ari muri Amerika. Ibi bintu nk'uko babwiye ko byasomwe mu mwaka ubutumwa bwasomwe ku itariki ya 21 z'ukwa gatatu mu 1891. Aha ngaha yari bavuga ko umurimo ugomba gukomeza ukajya mu majyepfo, ariko ikibazo cyakurikiyeho nuko ntabwo umurimo bawukomeje, ahubwo byabaye ngombwa yuko umuhungu wa
madamu White witwa William Willy niwe wafashe bahisemo niho batangiye icyo bita ligne régulière. Abakoranabushake nibo bari bajya muri uwo murimo batangira gukora bajya muri uwo murimo nubwo ubuyobozi bw'itorero icyo gihe butemeraga yuko umurimo ukomeza aho ngaho, ariko abo ngabo bitwa abakoranabushake bariyo bita ngo ligne régulière batangira gukora umurimo bakoresheje ubwato bwabo no batangira kujya umucyo mu majyepfo. Aha rero ubwo nari nsibuye bro kanodiye ntabwo kari muri gahunda cyane twagiraga, ariko nari kugira ngo mbereke yuko ngo muri cya gihe umujakazi w'Imana bakavuga ko umurimo ugomba kurangira ko igihe cy'imbabazi cyarangiye, ariko kwerekana ko turi mu gihe cya nyuma, kuko nyuma yaho ni kuri ingingo y'ijana niho bavuga ngo rero viendra et elle n'est pas loin où quelques-uns d'entre nous qui sont croyants verront sur terre de leur vivant s'accomplir la prédiction et entendront la voix de l'archange et la trompette de Dieu et veilleront les côtes des montagnes, des plaines et des mers jusqu'aux parties les plus reculées de la terre. Il y a bien de ça, vous muri kiriya gihe bari muri ya crise y'Minneapolis, muri kiriya gihe bari guhabwa buriya butumwa bwa Wagner na Jones, buriya butumwa bwabagomba kubagarura gusobanukirwa n'icyo koko n'umurimo Kristo dukorera ari wo buriya butumwa n'ubundi tubona bwatanzwe muri kiriya kuva mu gice cya 25 kuri murongo igice cya 25 kuri murongo wa 49 aho batwerekaga ihema, ririya hema rikaba ryaratwerekaga umurimo Kristo adukorera ari wo kutweza no kudutunganya n'ubundi gihe cy'urubanza. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo nta igihe bitari bikiri mu ntekerezo zabo batabisobanukiwe, n'ubundi ntabwo ari gushaka kuvuga ngo bariteguye kwakira Kristo. Iyo ngiyo ni ku ngingo irebana n'uburyo twagombye kureba amateka y'itorero mu buryo bwayo. Aho ngaho mu buryo bw'amateka y'itorero noneho tugende turebe nuko ibyahishwe 13 ntabwo byari biri hafi byagera n'igihe cyo gusohora na gatoya, kubera ko inyamaswa yari itari yagira igihe cyo gukira uruguma rwayishe. Ibyo kugera byahishwe 13 uri kuvuga ngo ntabwo byari bifite kuba byasohoreye. Nicyo kitwereka yuko niyo mba nshaka kugira mbereke yuko niba turi gusoma ibyanditswe cyangwa se turi gufata n'ibihamya, ahubwo tujye tubifata muyihe angle cyangwa muyihe buryo bwo kubyumva, ni ukubyumva mu buryo turebeye noneho n'amateka y'isi yari turebera le trompette, tukavuga ngo aya mateka y'isi mbese yarageze kugira ngo tuyahure tuje kuyahuza n'umucyo w'ibyanditswe turi gusoma ngo. Nizo mpamvu bene data aha nahita muboneraho kugira ngo ndetse reka nasome igihamya gikurikiye nyuma aho batubwira ngo ibyerekeranye n'urusaku rwa mu gicuku nako le grand cri, ntabwo tubwira ibyerekeranye no ndumva ahangaha kandi benshi nanone byagiye bicanga abantu. Niho batubwira ngo le temps du jugement est sur nous car le grand cri du troisième ange a déjà retenti dans la révélation de la justice du Christ, le sauveur qui pardonne le péché. Umujakazi w'Imana icyo gihe bagari kuvuga ibi ngibi avuga ngo le grand cri yaratangiye ngaratangiye, niho tugere twereke mu byerekeye la justice du Christ. Icyo gihamya n'ubundi cyo twera tukabona mu butumwa bwatoranijwe muzingo wa mbere kuri page ya 125. Nta icyo tubwirwa ahangaha c'est la justice du Christ, ugukiranuka kwa Kristo cyajyangingo ya kabiri ya ntambwe ya kabiri ya yindi tugomba kuba turimo dutegurwa twezwa no gutunganywa twambika wa mwenda wera kugira ngo kuko Kristo nagaruka zasange dugize dute dukenyeye n'amatabaza yacu yaka. Ibi rero izi ngingo izi niho noneho bamwe bagira icyo bagacanga ibintu bikabacanga, byamara kubacanga ugasanga noneho ibyahishwe 18 biragoretswe bishyizwe mu mwanya utari wabwo, byo bigatuma no kuvuga ngo ubutumwa bugiye gupfa, abantu bagiye kuvuza impanda itariyo mu gihe kitari cyo,
kandi ubundi abantu bagumye kuba bari ku munara, bagumye kuba bagira bate, ntabwo bagumye kuba bari guhunyeza. Ni ukuvuga ngo bari kureba evenoma, bari kureba ikintu kibaye, kuko umugenga w'ibihe byose, Imana yacu yakize gahunda byose, yakize kuri gahunda, ibizi ikintu giye kuba, kibiriba kibaye, twebwe nubwo mu cyaduhaye w'ijambo ryayo tugenda tubihuruza, tukabwira abantu twabati mwitegure igihe kiraje, iherezo rya byose riri bugufi, kubera ko dore cya kintu cyatanzwe cyavuzwe kirabaye. Ubwo ni ukuvuga ngo uwo murinzi uwo ntabwo ari guhunyeza, ahubwo ari kubona ibintu neza. Nuko rero bene data, hanaboneraho kugira ngo bamwe hari bamwe bagira kuri iyi ngingo bagata ubutumwa bwa marayika nako ijwi rirenga, abakozi ba saa 11 baratangiye bagize bate, bahereye iki, bari gusoma ibihamya bimeze nk'ibi ngibi umujakazi w'Imana baga ari kuvuga, kandi yabaga bivuga muri iki gihe cye nyine. Tugarutse kuri ya ngingo nabwiye ya mbere, ngo nuko muri icyo gihe cya nyuma uwo mucyo ntabwo bari kubona, ntabwo awusobanukiwe. Ntabwo rero kuba icyagiye iriya ngingo twabonye umujakazi w'Imana nawe ntabwo ari we bitamureba, nawe hari ibyo yabaga atangaje nka kuriya, ariko koko bidahuye n'uko, kuko ikindi kintu kigaragara cyoroshye, niba ibyahisho 13 bitari byasohora, none se iyo nyamaswa yo gukiruguma itari rya kiruguruguma, kandi ibyo ngibyo byaranditswe na Yohana muri ya myaka ishyira 100, niba uwo mucyo wari warawuhawe icyo gihe, ni gute none byari guhita byihuta cyane ku buryo, kuko nihangane ndangira kwibutsa bamwe nk'hariya nanone bavuga ngo habayeho itegeko ry'icyumweru, ariko bere ntabwo biri guhura n'umucyo w'ijambo ry'Imana. Iyo tufashe iyo usomye amateka none ntabwo byari guhura, ahubwo icyo Imana hariya yari kugira ngo none nge nabibonye yuko ahubwo yenda ariko ntabwo ari ahantu bisomye ahandi gusa, ni mu buryo yo niga yo ndashaka gusobanukirwa, mbona ko ahubwo muri kiriya gihe Imana hari amaze gutanga uriya mucyo werekeranye n'iby'icyumweru, ukuntu bizaba ikibazo hagati y'isi n'isabato, uko bizaba ikigeragezo ku bana b'Imana. Ubwo iyo umujakazi w'Imana amaze kubyerekwa byandikwa, uburyo noneho Imana yashatse kugira ngo bishyire ikimenyetso cyayo n'ibitsindagire, nuko yashatse ko mu bantu nanone habamo iyo vurungotana rya vuruvuru, kugira ngo abantu babereka ko bya bintu by'icyumweru ko bishobora kuba byabaho. Ndetse muri kubona ko nk'ubu ngubu muri gihe turimo cya nyuma, hari bamwe kuko bari batangiye kujya bavuga bati ndetse ibyo tegeko ry'icyumweru ntiryabaho, ndetse ntabwo ryaba mu bihugu bifite uburenganzira bubahiriza uburenganzira bwa muntu, ntabwo ibyo bishobora kuba byabaho. Ariko noneho ndagira ngo ubu ngubu ndibwira ko icyo kibazo batakigifite, ko ibyo babwira nuko ari ibintu byabaga mu minsi ya vuba ahangaha, ubwo twabaga twigana rimwe ugasanga mwazanye ingingo nk'izo, bavuga ngo ntabwo byashoboka ko mu gihugu nk'Ubufaransa, mu gihugu droit de l'homme, ngo ntabwo ibintu nk'iyo byabaho. Ariko noneho ahangaha ndagira ngo bari kubibona yuko ibyo bya droit de l'homme bavugaga batazi ibyo bari kuvuga ibyo ari byo, ngo ibyo ngo ntabwo byashobora kuba byabaho nko mu gihugu ngo ntabwo nk'igihugu nka Israel ryabashyiraho icyumweru ngo bamereke isabato. Ndagira ngo bari kubona ko ibyo byashoboka, ngo ntabwo byashoboka ko mu bihugu by'Abarabu ngo nabo bashyira by'icyumweru. Ndagira ngo barabibonye noneho ko mu minsi yashize za Arabia Saudite nazo naziraza numva ari Emirate, niba ari Bukaniziri cyangwa muri Qatar, nabo ubwo bavuze bati noneho ubwo ntabwo twongera kujya turuka, ahubwo kuva Vendredi ubwo tugiye kujya turuka Dimanche kugira ngo duhuze n'abandi. Ubwo urumva ko ibyo bintu bamwe iyo bitari byabageraho nyine bitari byaza, ntabwo ashobora kumva ntabwo bumva ko ibyo bintu bigishoboka. Ariko Imana ngo mu mucyo yaduhaye, iduha umucyo kugira ngo dusoze umurimo twahamagariwe. Rimwe na rimwe hari igihe iherezo tuba tutari kubona neza. Nizo mpamvu bene data natwe twari mu gihe mu myaka twagiye bamwe bagiye bahaguruka mu myaka y'igihumbi mu mpera z'igihumbi mu myaka 80, hari umucyo baga bafite ko gihe cyabo batasobanukiye n'ibintu biri kuba bya nyuma.
ariko nibyo babwira nti nta mwe kwifata ngo bibabere ipfunwe, ahubwo nimureke musobanukirwe neza n'umucyo w'inyuma n'igihe giheruka. Daniel 11:40-45 aho biri kutwereka, Daniel 10:40-45 aho bitwereka noneho igihe cya nyuma neza, kitwereka yuko umucyo w'ubugorozi w'ibyacu 18 ku icyo gihe cyawo cyari kigeze. Mureke bene data ntabwo nakomereza ahandi, reka mbe mpagarikiye ahangaha duhagarikiye. Ntabwo ngeze ku butumwa bw'Amarayika wa gatatu. Ubwo butumwa bw'Amarayika wa gatatu turongera kuzabugarukaho kugira ngo turebe ukuntu ubutumwa bw'Amarayika wa gatatu noneho ahubwo bwo hari ikindi kintu gishya gikomeye bufite, bwa butwereka noneho bitsindagira neza yuko ko twageze mu irangira ry'imbabazi ko icyo gihe cya nyuma twakigezemo. Murabona ko muri bera bose ubutumwa bwatangwaga mu gihe cya mbere cyose cyagiye kibaho, bo hari ibyo nyine babaga batabibona, ariko ubutumwa bw'Amarayika wa gatatu bwo igihe cyabwo cyagombaga nyine kuza, aricyo kiza kutubwira ko umurimo wayo ari uwo gusarura ba bandi barohoraga bategereje bambaye imyenda yo gukiranuka, amatabaza yabacanye. Igihe cyabo babaga bategereje cyari cyuko uwo Marayika wa gatatu aza noneho akabashyiraho ikimenyetso, akavuga bati ngaba noneho. Aha ngaha rero dushaka kubona noneho ba bandi nubwo bamaze igihe babashyizweho ikimenyetso, abo ngabo barapfuye, bari mu mwami wacu. Abo ngabo nyine bagomba kuzajya bandi. Pawulo yavuga ati abo ngabo bazazuka basanga natwe tukiriho, natwe duhindurwe tujyane nabo gusanganira Kristo mu ijuru. Ariko icyo gihe nuvuga ngo azaba icyo gihe cy'imbabazi zamaze kurangira. Abo ngabo rero bashyirwaho ikimenyetso, abo ngabo babikiwe ububiko bwo mu ijuru. Niho tuba ko umurimo w'Amarayika wa gatatu, ingingo ye yo kujya igihe cy'urubanza cyo kugira ikimenyetso ku bana b'Imana. Ni ukuvuga ngo nubwo icyo gihe cyose babaga biteguye, abagendaga bose bari muri cya kibari cyo kwitegura kwakira Kristo agaruka, abo bose bagendaga nyine koko imyenda yabo imeshe, ibishura byabo rwose byari byera, bambuye gukiranuka kwa Kristo. Noneho bakagira bate, bakajyanwa, abo bakahita bajyanwa mu bwami bwo mu ijuru. Nuko ntabwo turangirize rero, turangirije ahangaha kuri uyu Marayika wa gatatu. tuzakurikiranaho turebe neza uko azaba ahagaze, uko umurimo ngo nuwo gutegura abo ngabo bagomba kujyanwa mu bwami bwo mu ijuru, abo ngabo bagomba kuzaraganwa na Kristo. Nuko reke duhagarire ahangaha twumva neza rero yuko abo bose bakoze mu gihe cyabo, ndetse bigaragaye yuko n'umushakazi w'Imana mu gihe cye hari ibyo nayo bagatari uwo mucyo atawufite. Ngarutse kuri ya n'ikindi naberetse bya Rasoro, ni ukuvuga ngo hari agace ka nyuma nawe kabaga katagaragaraga neza, atabaga yabonye. Ndetse no twabonye ngo ni Marayika ubwo bamubwiye kimwe nuko nanone n'iki na Pawulo navuga ati mbwirijwe n'ijambo ry'Imana twebwe abazaba bakiriho. Ariko byose twabonye yuko ngo ibyo byose Imana yabaga yabitanze kugira ngo umugambi wayo usohore, wo kugira ngo abo bose bakiriye ubutumwa kubaha Imana no kwihimbaza, uwo muriro wacanywe nk'uko tubona mu buturo bwera, uwo muriro ugumye wake ntuzime. Ndagira ngo aho turahumvise neza bene data, nuko dusoma n'ibyanditswe, dusoma n'ibihamya, ntibitwege ducangwa cyane, ahubwo buri gihe cyose tujye tureba la ligne interne, tujye tureba mu itorero, amateka y'itorero bwayo imbere, kuko tubibona mu bimenyetso cyangwa resection cyangwa se les églises. Noneho twongeye tuyarebe none mu buryo bwa les trompettes, ubwo les trompettes. None ubwo twabonye kwita twibuka tuvuga ati le troisième malheur izaboneka ryari.
ndetse muri rya twavugaga by'umujakazi w'Imana iyo bagavuga kubiriya no kuvuga ngo le troisième malheur y'icyaho cyari cyagera nacyo kandi byanditswe uko Imana yarabyandikije n'undi bigomba gusohora. Nuko rero bene data iyo ngingo ndizira ko mubyumvise neza, ahubwo noneho cyisiga icyo tugomba kuzakura mu butumwa bw'amarayika wa gatatu n'ukongera tukaranoho kazavuga ngo ni igiki noneho kitwereka yuko ubutumwa bw'amarayika wa gatatu uwo muburo utangwa ko iherezo rya byose riri bugufi, ko iherezo rya byose ryari ko byarangiye, ko turi mu gihe cya nyuma y'uko cyarangiye. Ni ikihe kintu koko gishobora kutwereka gishobora kuduhamiriza neza cyatuma tuvuga yuko ubwo butumwa noneho buri kuvugwa mu bw'amarayika wa gatatu nihe bwa butandukaniye n'iyo miburo yatanzwe na Petero, yatanzwe na Yohana, yatanzwe na Pawulo, yatanzwe na Yakobo, ndetse tubone na biri umujakazi w'Imana ari kuvuga muri ya myaka y'1800 guhera muri 1956 twabonye ko muri 1876 gukomeza 1990 ku cyo gihe cyose bwo ni igiki kuko niba tumaze kubona yuko ibyo byose byabaga kuri gahunda y'Imana, ni igiki noneho gishobora kuba kitwereka ko noneho ubu noneho ibiri kuvuga ko rwose ari wo muburo wa nyuma ntabwo yena haba arimo kwibeshya nawe. Ndagira ngo birakwiriye ko ibyo bintu byumvikana mu ntekerezo zacu kugira ngo n'abandi aho bari hirya hino nabo bene badufatanyije umurimo ari kwigisha bitazabacanga. Tugomba gusobanukirwa icyo kintu kuko aho tugeze ibyo duhamya ni ukuvuga ngo ntabwo turi guhunyeza. Ndagira ngo nongere mbibutse ya rasoro yacu, noneho ya rasoro yose irarambuwe, noneho nta kantu kizinze na gato, yose irarambuwe, yose tugomba kuba turi kuyisoma yose. Imana y'ubuntu bagire neza kandi turusheho gushikama, nibyo basabira nanjye nisabira mu nzira y'Umwami wacu Yesu. Ureke dushima Imana yacu kubwa aka kanya n'iyi kigo duhaye, kugira noneho nyuma turazaza gukomeza kuri tuvuga amarayika wa gatatu, nyine dushaka icyo kintu gikomeye kitwereka yuko koko none ubutumwa bw'amarayika wa gatatu umuburo butanga ari umuburo nyine wayo. Data wera Mana yacu himbazwe kandi ushimwe, kuko ibyo tugerana n'ibyo twigisha ni byinshi cyane kandi byiza. Urushaho kuduha umucyo kugira ngo turusheho gusobanukirwa n'ibihe tugezemo, kugira ngo turusheho kwitegura bikwiriye. Ni muri ubu buryo datanga usaba nkwinginga kugira ngo abo dufatanyije cyane muri uyu murimo wo kuguzana abantu ku birenge byawe Yesu, kugira ngo bigishe maze ubakize, ubereka inzira irembo bagomba gucamo kugira ngo bakire akaga kari muri iyi si. Data ndakwinginga ngo abo bose bagumye guhazwa nawe kandi bategurwe nawe umucyo bari bamurikira. Abo bene data dufatanyije izi nshingano, ubahe data nabo guca bugufi, bamere nka Apolo, bemere kwigishwa, bemerera ko hari bimwe nabo batari barasobanukiwe. Bumve ko data buri gihe cyose witeguye kutumurikira, kutwereka inzira tugomba gucamo, kandi twongere twumve ko yuko wirengagiza intege nkeya tuba dufite, imyumvire yacu mikeya, ndetse warabigaragaje data, warabigaragaje Mwami wacu Yesu ubwo wabaga uri kumwe n'abigishwa bawe, ubwo wabaga uri kubasobanurira iby'amaherezo y'umurimo bari murimo, yuko igihe cyo kujya kigeze cyo kujya ku igitambo. Ibyo ntabwo byashobora kumvikana mu matwi yabo. Ndakwinginga data kugira ngo muri iki gihe ahubwo tufate ijambo ryawe kuko wagaburiye bariya bagenzi bari mu Emawusi, bakafatira ijambo rya wagaburira waha umutsima bagafunguka, kuko bakaba intekerezo zabo zigafunguka bagasobanukirwa. Twizere nk'uko data none mu gihe cya nyuma wahaye abagaragu bawe umucyo wose kugira ngo basobanukirwe. Ndakwinginga ubwenge koko burushaho kugwira, cyane mu bahaburikije kugira ngo bakore inshingano, maze bashobore kumurikira abandi nabo
bagere ku rugero rukwiriye. Bana natwe muri byose turagushima, ukomeze kuduha ibikwiriye, abamarayika bagumye kutuba hafi baturengere, mu izina ry'Umwami wacu Yesu tukwinginga tugushima, amen. Ubwo rero turaza gukomeza ku kindi ngingo ya nyuma ya marayika wa gatatu, kugira ngo turebe uburyo marayika wa gatatu ari gutanga umuburo ufite umwihariko n'iriya miburo yindi yagiye itangwa, twumve ko aricyo gihe cya nyuma. Ubwo rero turaba turi kumwe mu wundi mwanya.